turizera ko mumeze neza kandi ko muri namahoro. Turabasuhuje kandi tubahaye ikaze mu nkuru n'ibiganiro 10 to 10 tubagezaho umunsi ku munsi. Dukomeje kwihanganisha umuryango wa YVAN BURAVAN ndetse n'umuryango wa Nkusi Thomas uzwi nka Yanga, by'umwihariko uyu munsi aya masaha y'igitondo twazindukiye kuri aeroporo I Kanombe, aho twaje kwakira umubiri wa Nkusi Thomas wamamaye mu gasobanuye nka Yanga. Uyu nguyu ni umwe mu batangije uyu mwuga hano mu Rwanda ndetse anatuma unakundwa n'abatari bake, dore ko yari afite umwihariko abarebye izi filime z'agasobanuye na n'ubu bavuga ko bigoye kuzabona undi nkawe. Nkusi Thomas wamamaye nka Yanga yitabye Imana tariki 17 z'ukwezi kwa munani, ni mu cyumweru gishize agwa muri South Africa. Rero ku munsi w'ejo hashize nibwo abatuye muri South Africa bari baje cyangwa bamusezeyeho bwa nyuma mbere y'uko habaho imihango yo kumusezeraho bwa nyuma ndetse no kumushyingura mu cyubahiro iri bubere cyangwa izabera hano mu Rwanda. Turi kuri aeroporo rero turindiye ko umubiri we tuwakira, ariko nkuko mubibona abari hano abitabiriye iki gikorwa turakomeye nubwo turi mu byago, kandi nawe avuga ko mu byago umuntu aba akwiye gukomeye, ariko mu by'ukuri nibyo babikwiye. Nago umuntu nka Yanga waduhaye ibyishimo, afashije bamwe kumenya amagambo y'icyongereza bwa mbere mbere yuko bajya mu mashuri cyangwa n'ibindi bitandukanye, twamusezeraho mu marira ndetse n'umubabaro. Rero twaje kwakira umubiri we, turindiye ko Junior Giti n'indi ekipe bajyanye muri serivisi za aeroport baza gusohoka tukakira umubiri wa Yanga. Ariko icyo mwamenya kuri uyu Yanga nuko yitabye Imana yaramaze kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwe. Ngira ngo abagiye babona ibiganiro bitandukanye haba ku Isimbi TV, haba kuyobokamana cyangwa kuri Zaburi Nshya, haba kuri Nkunda Gospel TV ndetse n'izindi shene za Gikristo, mwagiye mubona ubuhamya uyu Yanga cyangwa Nkusi Thomas yagiye atanga, avuga ko yakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza mu buzima bwe. Rero turarindiriye ko twakira umubiri wa Yanga, reka dukomeze tubafate mu mugongo. Gahunda ziteganyijwe ni iz'uko uyu munsi ari ukwakira umubiri wa Yanga. Ku munsi w'ejo hakazabaho umugoroba wo kwibuka no kwizihiza ubuzima bwa Yanga, uzabera aho yari asanzwe atuye Narama ho muri Bugesera. Nyuma yaho ku munsi wo kwa mbere Yanga Nkusi Thomas tumusezereho bwa nyuma mu cyubahiro akwiye umusobanuzi wabanye natwe wadufashije muri byinshi ndetse wanaduhaye ibyishimo muri rusange. Turacyari ku kibuga cy'indege I Kanombe turindiye ko umubiri wa Yanga utugeraho, ariko kandi hagataho abo mu muryango wa Yanga ngira ngo ku mashusho muri kubibona umugore we n'abana be babiri bavanye muri South Africa nabo bakaba bamaze kutugeraho. Yanga yamamaye mu gusobanura filme mu Rwanda, amazina ye ni Nkusi Thomas, yitabye Imana ku myaka 40 y'amavuko. Yari yaragiye muri Afrika y'Epfo mu kwezi kwa kane k'uyu mwaka, aho yarashyiriye abana umubyeyi wabo kugira ngo abana babashe gusura mama wabo, dore ko mama wabo ariho akorera imirimo ye ya buri munsi. Yagezeyo rero aza gufatwa n'uburwayi,
aza kwivuza ariko nibyakunda ko ubuvuzi yabonye bwaramira ubuzima bwe Nkusi Thomas twamenye nka Yanga agwa muri Afrika y'Epfo itariki 17 z'ukwezi kwa munani mu mwaka w'2022 Yanga afite amateka aremereye mu mwuga wo gusobanura filme hano mu Rwanda nago twayavuga ngo tuyarangize ariko kandi tukomeje kwihanganisha inshuti umuryango ndetse n'abavandimwe ba Nkusi Thomas tubafata mu mugongo hamwe n'abakunze filme z'agasobanuye muri rusange